Salvador. M Easy on the beat. But I got too many things that I complain. You my friend, you my buddy. But I got too many things that I complain. Eh, wale wanakutukana. Hari abana bakunda ibiti, Imana y'ijuru, babikunda bate kweri? Nubwo mbikora, ariko nanjye hari igihe ngeramo hagati nkababwira ibintu ugiye gukorera uyu muntu ni iby'u Rwanda. Ese biriya tuyivuguruze se none nta kibazo? Ugize ngo Oya, nyine. Oya, da, oya. Ni akazi. Ntabwo twayivuguruza. Ni akazi kariya, ni akazi. Akazi, ubundi akazi kaguhemba ntabwo Rero wakara. batinya bafite ishingiro, twebwe dukora umurimo wacu nk'abaganga, ariko batinya tubahugure, tubaganirize n'icyo mushinzwe nk'abaganga, mukabamara iki? Ariko rero bifite akamaro, bifite akamaro nko kwisiramuza. Urabizi, biturinda iki? Umwanda. Biturinda umwanda. Urabona abo baturage kweri bari buze koko? Ko ndi kubona amasaha dukoranye, cyangwa turakama ikibazo? Urabona atari ikibazo se? Mwongeye kwirirwa, amakuru yanyu? Ndabona abatumirwa bahageze, twatangira. Twumvikanye ibikorwa bibiri biba hano mu gitondo. Mu gitondo rero inkoko niyo ngoma, mwese mwitabire. Inkoko nazo tuzizane. Hari abafuresusiyo. Inkoko tuzizane. Ni ukuzinduka. 30 ntabwo ndumva kure, ahubwo se mu gitondo urantanga, nanjye ndazindukira. Buriya ejo bundi nahuye n'agakobwa, buriya mwaradukoreye, buri Mana ikunda abahungu. Ugize ngo Ejo bundi nahuye n'agakobwa, ewa, kaje kunsura neza neza. Bigenda bite se wawe? Ewa, kankozeho kumva neza neza mfite ifirimbi. Ukuntu yambwiye ese uzasifura icy'isi mbese niyanga, ndavuga iyi nama ntabwo nari buyiburemo nubwo wagira ute. None bikagenda bite se? Nanjye ngo gahunda inkoko niyo ngo niko batubwiye ngo tuzinduke ngo hano gusambuye. Nanjye nturahantanga none. Ngo tuhahurire, turongera tunaganire. Ariko ntuzane inkoko, uzinduke ahubwo kubw'inkoko ibi. Ugize ngo Urabyumvishe? Iyi ndabyumvishe, njye ndumva ngo amasake ngabika ngo saa 10 ngo yewe reka tugende, reka dutahe. Ndabona basa n'abatangiye, babateye n'intebe gusa. Turicara duhere, bari buhere ku murongo, hari igihe bari buhere ku murongo. Tubera kuri ruhande, nta kibazo. Turi twicara ubuse njye ya gahunda bavuze ejo ko atari nayo. Ntabwo buriya byoroshye muze. Nta kibazo, turagere turebe. Nanjye mpagere rero ko Gake muzehe. Neza. Uraho, uraho. Bikomeye cyane none. Turagatera impaka. Ubwo mwaje gukora iki se? Suzi ya gahunda y'ejo se? Ugize ngo Benshi muri twe niyo yatuzinduye, gusa njye nande ariyo yanzinduye. Ariko harimo n'abaje Ese wabaye iki ejo ko wavuye hano uri muzima? Niba atari iriya gahunda byagenze? Nimba ari ubwoba byanteye, simbizi nanjye tu, gusa mu nda hari kundya bidasubirwamo. Reka da. Seriye no. Urabizi, uzi ko bavuze, ntabwo ushaka amasosiyete yaje ubundi yavuze ngo iyo ugitekereje kwisiramuza ngo ntubikore, ngo umuntu ahita hakurya. Nase ku buryo nahindurira hano ngaha. Cyangwa n'ubwo wabagize. Nase ku buryo nahindurira hano ngaha nkahita nisiramuza, cyangwa manze mvuge bampime mu nda, ubundi numve nibabona nta kibazo mfite mbone kwisiramuza. Ni byiza, suzi ko ari byiza. Hakoze ko ari byo, icyo gitekerezo ni nyamibwa kabisa. Singiye kuzasubira imbere y'ababebi. Mutuze, mutuze, igikorwa kigiye gutangira. Urumva? Yego. Arinjira umwe umwe, umwe umwe, umwe umwe. Yego. Buri wese atubwira icyo akeneye, icyo akeneye, icyo akeneye. Uwumva ari tayari yakwinjira, nta kibazo. Ubwo se murahera ruhande? Oya, ibyo bya ruhande ntabwo turahera bya ruhande. Uwumva ari tayari naza. Ndabona mutari ready, reka niyinjirire mbamara ubwoba. Igendera rwose, duhure ibonere ibindi. Reka, nta bwoba bw'abasore wawe. Ugize ngo Urukumva umeze ute? Muga, naje nje kwisiramuza, ariko ngeze hano mu nda haranjye. Mu nda? Gira gake muganga. Mu nda. Gira gake, mu nda hari kunjya rwose. Kamote. Vitami urabona ashobora kuba adafite ikibazo mu mara. Ariko rero agira agateza, agira gake. Ndabona uyu murwayi aho kugira ngo tumusiramure, wamubaga amara. Wamubaga amara, ashobora kuba afite ikibazo mu mara. Ugize ngo wowe nawe urebe. Gusa muganga urayafata nta kenya. Urabona adafite ikibazo mu mara. Afite ikibazo mu mara kabisa mwana, ni ukumubaga amara. Mwigire mubaga amara. Ni ukumubaga amara kabisa. Ihangane, ihangane. Ni ngombwa ko tumutera ikinya cyangwa tuyakuremo nta kinya. Ugize ngo ikinya? Ikinya ni ngombwa ubu ngubu, tuyakuremo nta kinya. Muganga rwose Oya. wavugira Reka gutere ikinya, reka gutere ikinya. Humura, baragutera. Ntabwo bibabaza se? Humura, ntabwo. Ntabwo bibabaza, ntabwo bibabaza rwose. Humura, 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 humura. Humura, tuza, tuza mwana, tuza. Aha ni amahoro ko ndi umusaza w'ikirenga warugundira ikirago mu kirambi, nka naracurangutse gatanu nkanarurwa n'ishimbo y'ikibanda. Ugize ngo itebe bimeze bitera. Oya da, kaducitse. Oya. Kaducitse. Oya, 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 mubabare, mubabare, mubabare. Ibyo bivuga ibyo nikururiye, ibyo nikururiye, ibyo nikururiye. Mwumva gikururana ni narukuru Agiye ntarusubijemo. Gira dutangire. Njyewe naje kwisiramuza, ni igihe naje kwikuza. Ni igihe yaje kwikuza vitamine mukore ngo yaje kwisi, yaje kwikuza inyo, yaje kwisiramu. Ngo byagenze gute sha? Naje kwikuza amenyo ngiye. Mumfashe dutunganye umuntu, tumukore iryinyo. Niko bimeze. Niko bimeze kabisa. Asama. Neza icyo kinya. Ikinya rero ntabwo nagitera mu kanwa. Sibyo se? Mudome mu mpanga. Ko namenyereye gukura inka n'amahene, ndamushobora. Mudome mu mpanga. Dema mu mpanga. Gusa ntibyarangiye, byanarangiye. Izo nizo nyundo sha. Nyundo nkwereke, ntabwo naba narakuye inka umuntu ananira. Uzise nakize ntibise. Ijyana ikize se gute? Reka tukure. Nakize kare, iryinyo ryahise rikiza. Tuza sha. Amahame tugukure. Amwe. Ugize ngo Amahani kwisenta sha. Garuka sha, urabona abaganga bari gukora ibyo batazi. Uzi bimbayeho. Garuka. Niko muga ko ndi kubona bari kwiruka, bigenze bite? Kapfungure mu kanya bagatakirika. Wahenga husema vita vya panzi furaha ya kongoro. Niko muga. Urwo rwiko nirwo murakatisha. Suje kwisiramu. Umwikosi? Ngo kataho gato twumve. Icyo nzagitunga muga. Cyihorere. Nzagitunga ucamo. Nzagitunga kabisa. Oya, bagukate. Oya, nzagitunga cyose. Mufashe, mufashe. Mufashe. Mumfashe. Nzagitunga baba. Ngo uzane amamakasi mu bitaro abahari. Wazanye amanyundo ugiye gutera. Wazanye amanyundo, Ugiye kubaka. Umwiko wa mbere twamukuyemo yari yirutse neza neza. Ibikoresho yazanye mwa. Mureke kundeba. Uzi ko uratanga ihe raporo? Ngo mbwira raporo. Yari gahunda ya deburiyage. Ugize ngo Ibikoresho byabuze. Uri uratanga ihe raporo? Ngaho mundebe. Ese ubu ngubu ubu ntabwo murebe ibintu adukoreye. Ubu ntabwo murebe ibintu adukoreye. Gahunda ni wowe turasilamu. Niwe turasilamu. Ni wowe turasilamu. Noneho kugira ngo dutange raporo ko nta n'umuntu Oya, ni wowe turasilamu. Turi seriye, ni wowe turasilamu. Ni wowe turasilamu. Murabona turi abaganga bagenzi bawe. Mbese raporo turatanga ni Turagusiramura dutange raporo ko twasilamu. Uhisilamu cyane. Ni wowe turatanga. Ugize ngo iki? Ni wowe turatanga, ni wowe turasilamu. Tumukorere. Don't you dare touch me! Stand back! Fata ikarita, fata umutuku. 1, 2, 3, 4, forever. Fata umutuku.